Now I have Aba ni bamwe mu banyeshuri biga muri groupe scolaire catholique iherereye Kagugu mu murenge wa Kinyinya bavuga ko baje gutungurwa nuko byo ki umwana witwa Iradukunda Kevin wigaga mu mashuri abanza mu mwaka wa mbere ngo yaje guhinduka inzoka n'igikiri. Abanyeshuri bavuga ko ngo bahise basohoka muri iki kigo bose n'ubwoba bwinshi bagahita bata. Ese kugira ngo uyu mwana wiga muri iki kigo ahinduke inzoka byatangiye gute? Njewe narindi twe turi hara twe narindi mu ishuri tuvuye gukina umupira inje nsanga kuri sare y'abakobwa nsanga huzuye abantu none nsanze huzuye abantu umwana bamukubise inkone eshatu ahita ahinduka inzoka baba baradufunguriye twese tuba turatashye nuko byagenze njye nabonye igikeri natwe twebwe twabonye njye namubonye ahinduka inzoka turi mu ishuri umwana ari inyuma y'igipangu rangije ticarasohoka umwana yo gukubita ku idirishya ticarasohoka aramubwira ati ngo aretse gukubita ku idirishya amukubita inkone eshatu umwana ahita ahinduka urukweto ticarirukanka aribwo ticarirukanka ajya guhamagara ba deregiteri aribwo abana baje urukweto bararufata ahita ruhinduka umwana nongera umwana ahita ruhinduka umwana. Nyuma y'iki kibazo cyagaragaye muri iki kigo, ababyeyi bo bavuga ko muri iki kigo ngo wasanzwe harimo amajini. Urugero ni nk'urw'uyu mubyeyi uvuga ko umwana we yaje kwiga muri kino kigo ari muzima, ariko ubu ngubu ngo ararashikagurika ndetse ibintu ngo bikajya bimuterura bikamukubita hasi, cyane ko bazanye n'abanyamashengesho ngo aya majini ngumva uburyo yabashubije. Ababyeyi bari buzuye inyuma y'iki kigo ari benshi, amarira ari menshi ndetse n'ubwoba, aho basabaga ubuyobozi bw'iki kigo kuba babaha abana babo bari basigaye muri iki kigo ngo kuko nabwo ngo bari bafite amakuru yuko nabo bose ngo bafashwe. Padiri Bizumuremyi Jean Bosco uyobora iyi groupe scolaire catholique iherereye Kagugu yatangarije BTN TV ko aba banyeshuri ahubwo bo ngo bashakaga gusohoka ari igihiriri. Uyu nkuru ko uyu mwana w'umukobwa ngo yahindutse inzoka ndetse n'igikeri ngo ari ibihuha ndetse anahihumure aba baturage barerera muri iki kigo.
nitwa Bizimanyi Jean Bosco Padri ni Padri wa Diocese ya Kigali ukora ubutumwa hano muri groupe scolaire ya Kagugu Catholique n'abandi umuyobozi muri shuri. Ikibazo kivutse ababyeyi bati umwana ahindutse inzoka icyo gihuha bigenze bite ko bibaye mu kanya gato cyane nk'ako guhunda hahita havuka ibi bisa nk'imyigaragambi we nk'umuyobozi wari uri hano mu kigo byagenze gute kuko natwe ibintu biradutunguye kubera yuko byari mu gihe abana bari barangije gufata amafunguro ya saa sita nk'uko bisanzwe hari igice cya mbere cy'abagomba gutaha kubera yuko abo mu mwaka wa mbere mu wa gatatu biga ingunga ebyiri kabe gitondo bari barangije gufungura bagiye gutaha hagiye kuza hatangiye kuza abiga nyuma ya saa sita nibwo rero tugiye kujya kubona tubona buzuye kumuha umwana bamwuzuyeho bati yahindutse inzoka atahinduka inzoka afite ubushitani noneho ikigo cyose bahita bose baza baramwuzurana batangira ku kumusakuriza no gusakuza cyane twebwe rero nk'abarezi twagiye dufata umwana tumukura muri bo tumushyira ahantu mu cyumba hatuje. Byari bitewe n'iki ni ibintu bari bahimbye umwana se yari yituye hasi byari bigenze gute kugira ngo icyo gihuha bagikereye ntabwo umwana yituye hasi we ntabwo yigeze yitura hasi kubera ko uyu mwana amaze ahangaha ukwezi kose yiga ahangaha mu mwaka wa mbere ni umwana witwa Iradukunda Kevine wiga mu mwaka wa mbere akaba rero kubera ko ameze nk'umushinwa ameze nk'umuzungu kubera ko avuka ku mubyeyi w'umushinwa ndetse n'umunyarwanda kazi bityo rero ni umwana nyine ufite uruhu rumeze nk'urw'abazungu. Icyo gihuha rero icyo ni igihuha uratangariza icyo ababyeyi urabona ko basa nk'abangiritse nabo mu bwonko urabatangariza iki cyo ntangariza ababyeyi ni nakina batangarije bwa mbere ubwo bari buzuranye ahangaha ku kigo twafashe akanya turabinjiza tubereka umwana kuko yari ahari ntawe yari yagiye turamubereka benshi babona yuko nyine ari igihuha barasohoka barigendera icyo natangariza rero n'abatagize ahangaha nuko nta kibazo gihari ni igihuha cyahimbwe na bamwe mu banyeshuri bashaka nyine bashaka gusohoka igihiriri ariko nta kidasanzwe kindi ni igihuha. Ubu mwana ari hehe? Uwo mwana twahamagaye umubyeyi we kuko twarebye tubona guhita tumushyira mu ishuri tubona n'aba bantu bose bari buzuye ahangaha twahamagaye umubyeyi we mu kanya amaze kumutahana ariko amutahanye ababyeyi bari bahari bose bamaze kumubona babona ko nta kibazo benshi basanze ari umwana basanzwe n'ubundi baturanye. Nyuma y'ibi rero harakorwa iki? Nyuma y'ibi bisa nk'imyigaragambyo ababyeyi bakoze? Nyuma y'ibi ngibi cya mbere kigomba gukorwa ni gukora inama y'ababyeyi inteko rusange y'ababyeyi kugira ngo tuganire nabo kugira ngo tubahumurize kugira ngo tubwire ko nta cyabaye kugira ngo duce nyine icyo gihuha hanyuma n'abana nabo dufate akanya twongere tubaganirize tubabwire yuko bagomba gutuza kubera yuko n'igihuha cyahimbwe na bamwe muri bagenzi babo. Nta mpungenge mufite yuko abanyeshuri wenda bashobora guhita bava kuri kino kigo ari benshi kandi mu gihe gito? Ntabwo twagira impungenge kubera yuko uwo mwana amazanga y'igihe kirekire ntabwo ikintu kibaye mu minota itarenze 30 ntabwo nkeka ko cyahindura ubuzima bw'ishuri kuri urwo rwego. Benshi basanzwe bazi uwo mwana bazi neza yuko atari dayimoni bazi neza ko ari igihuha nyine ku buryo nkeka ko bitagombye kubatera impungenge. Imbere y'iki kigo hari abaturage bari hagati ya 200 ndetse na 300 batereraga intero cya rimwe bavuga ko ngo abanyeshuri babo babashaka bamwe bagashaka no gukuraho urugi aho bakoze igisa nk'imyigaragambyo gusa inzego z'umutekano nka polisi kubw'amahirwe ikaza kuhagoboka aba baturage n'ubundi bakaza kubabera ibamba bakaguma kuri iki kigo ubwo BTN TV yavaga muri aka gace aba baturage bari bacyuzuye imbere y'iki kigo mu gihe uyu mwana bavugaga ko ngo yahindutse inzoka yo guhita atwarwa ngo n'ababyeyi be bagahita bataha. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Yeah, we're not bad.